Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. None muze mute inshuti zanjye, abasangirangendo banjye, abo dusangiye kwemera n'abo duhuje kwemera n'abo tudahuje kwemera, numva basoza ngo amahoro y'Imana abane namwe. So njyewe uyu munsi nje kugira icyo nkomantinga cyangwa se icyo mvuga kuri RGB. RGB rwose ejo bundi tuzi neza ko twese Abanyarwanda aho bava bakagera n'Abanyarwandakazi tuzajya kwitorera umukuru w'igihugu. So RGB nimwe mwatanze itegeko ryo kugira ngo abasilamu mu Rwanda batore ubahagararira. Nimba Umunyarwanda aho ava akajya n'Umunyarwandakazi agenda akitorera perezida we, ntawe umufashe mu ijosi, ntawe umukuriye, ntawe ugize ute, kuki twebwe abasilamu mu Rwanda twasaba kwitorera abayobozi tukabyimwa? Mwaratubwiye ngo amabaruwa na petition zose na buri kimwe cyose n'imbaraga zose Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi b'abasilamu bakoze, muratubwira ngo mwabibonye nyuma, ngo amatora yararangiye, mudusaba kongera gusubiramo tukandika gusesa. Ese twibaze neza, twicare dufite imitima yacu ituje yuko mukiri kubyigaho, ayo matora akeneye guseswa? Twe dukeneye kwitorera, ntabwo dukeneye umuntu witora. Bariya baritoye, twe dukeneye kwitorera, tugatora umuntu twizeye, tugatora umuntu dukunze. Niyo twamutora tumukunze, nyuma akaduhinduka, tuzabyemera kuko nitwe tuzaba twamwitoreye. Tuzabyemera, n'azatujyana tuzajya aho ngaho kuko ni twebwe abaturage tuzaba twaramwitoreye. Ni gute twebwe, icyo nibaza, abasilamu n'abasilamukazi bo mu Rwanda nta burenganzira dufite bwo gusaba yuko twakitorera umuyobozi dukunze? Nicyo ndi kubaza. Ese nta burenganzira dufite? Twicare tubizi, twicare tubimenye, tuvuga ati mu Rwanda rwose Umunyarwanda n'Umunyarwandakazi azatora perezida w'igihugu, azatora umuhagararira ku rwego rw'igihugu, ariko nibigera ku idini ya Isilamu nta musilamu cyangwa umusilamukazi uzitorera umuyobozi ashaka. Twicare twige, twicare dutuze, tuvuge ati ubwo nyine byararangiye, cyangwa ahubwo twizere yuko noneho mugiye kubijyamo mugasesa ayo matora. Twe ntabwo twatoye, nta musilamu wigeze atora mufti, nta musilamu wigeze atora umuhagarariye ku musigiti, nta musilamu barinominatinze. So rwose mu byubahiro byanyu turabinginze ba nyakubahwa, natwe abasilamu muduconsideringe, muduconsideringe. Turi Abanyarwanda twese, dufite amarangamuntu yanditseho Rwanda, dutanga umusanzu ku gihugu cyacu. So rero niyo mpamvu uburenganzira bw'umusilamu n'umusilamukazi bwagakwiye nabwo gushyirwa imbere, bwagakwiye kumvwa, ijwi ry'umusilamu n'umusilamukazi rikumvwa. Twe twarasabye, murangije murabibona. Reka twizere neza yuko Imana ibaha amahoro, ibahe umugisha. Twizere neza yuko noneho ibigiye kuzavamo tuzumva inkuru nziza idushimishije twese. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.